Sumana Vimana Om Vava Qui Fu La. Muri mwanya tujye kwifashisha ivanjiri byanditswe na Luka umutwe wa gatatu kuva ku murongo wa mbere kugera kwa gatandatu. Inyigisho yacu ifite ingingo remezo igira iti ijwi ryuvugira mu butayu. Nuko mu mwaka wa 15 w'ingoma ya Tiberi Kayizari, igihe Ponsiyo Pilato yatwaraga Yudeya, Herodi nawe atwara Galileya, murumuna we Filipo atwara igihugu cya Itureya n'icya Tirakoniti, na Lizaniya atwara Abileni, Ana na Kayifa arabahereza bitambo bakuru. Ijambo ry'Imana ribwirwa Yohani mwene Zakariya ari mu butayu, ahera ko agenda akarere kose ka Yorudani, yigisha ko abantu bagomba kwisubiraho bakabatizwa kugira ngo bagirirwe imbabazi z'ibyaha byabo, nk'uko byanditswe mu gitabo kibyavuzwe na Izayi umuhanuzi ngo nijwi ry'uvugira mu butayu aranguruye ati nimutegure inzira ya Nyagasani, muringanize aho azanyura. N'imanga yose yuzuzwe, umusozi wose n'akanunga bisizwe, aba hantu hagoramye hagororwe, n'inzira z'urubuye zitungane, maze umuntu wese azabone umukiro uturutse ku Mana. Iyi ni Ivanjili ntagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Tumaze kumva ivanjiri itubwira Yohani Batista umuhanuzi usumba abandi ngo yatungutse mu butayu abwira rubanda ibyo kwisubiraho. Kwisubiraho, kugarukira Imana, gutegura amayira ya Nyagasani nicyo gisanzwe kiranga iki gihe cya Adventi twese twinjiramo, turangamiye Noheli, turangamiye amaza y'Umukiza. Yohana ati nimwisubireho, nimwigarukeho, nimwiyinjiremo, kuko nicyo cya mbere. Konversiyo ni ukwihindukirira, ni ukwihindukirira ukireba mbere yo kureba abandi, mbere yo kureba ibindi, kuko iyo wihindukiriye ukiyinjiramo ukimenya, ugira indoro ikwiye, atari ya ndoro ipfobya abandi cyangwa ngo ibashyire hejuru, atari byo, ugira indoro y'ukuri koko. Kwihindukirira, kwinjiramo ntabwo ari ibintu byoroshye, ni urugendo rukomeye, ni urugendo ruremereye. Nicyo gituma Yohani asaba kwisubiraho, kwiyinjiramo, kwimenya ukaba icyo uri cyo by'ukuri, kugira ngo uhe agaciro iby'abandi bari koko. Kwiyinjiramo nuko ibyawe byose bihabwa urumuri na Nyagasani, suko uhinduka igitangaza, ahubwo ibyawe ubirebesha urumuri rwa Nyagasani. Ikibazo nuko kenshi dutinya kwiyinjiramo, kwigarukaho, nta mwanya tubigirira, n'uwo tubonye turavuga ngo reka twiyinjiremo, twitekerezeho, tekereze ku mateka yacu, ku buzima bwacu, ku ngeso zacu,
ugashaka kwinjiramo ariko bikakunanira gahura n'inzitizi biterwa n'iki rero ujya kwinjira mu mutima wawe ugasanga hari icura burindi ugasanga hari akajagari ukumva haguteye ubwoba ugahita uturumbukamo ukagenda nuwendeje ukongera n'ejo bundi buri gihe ugohora wihunga wowe ubwawe ugahora wihunga udashaka kwimenya udashaka kwigarukaho n'umwitozo ukomeye cyane kubera akajagari kaba karimo ingorane ziba zirimo ibyo ubona ari ibintu biremereye ukumva utakwicaramo yewe hari n'igihe uturumbukamo ukagenda wenda utagiye no gukora ibibi utagiye mu bibi ugahungira ahandi ugahungira mu byo wakwita ibintu byiza gufasha abandi ndetse ukavuga ngo ngiye no gusenga ariko ugasenga uri hanze yawe ubwawe utirimo atari wowe uri kumwe nawe ubwawe ugasenga uhunga wihunga ugasura abandi wihunga kuko ntabwo ubashyira icyo gihe ntabwo bashyira ikintu kiri cyo biba ari ibintu bireremba gusa ariko rero iyo wemeye ugafata uwo mwanya hahandi utinya ugatambuka ukahinjira burya umara amakanya ukabona icyo ugomba gukora ni nko kwinjira muri chambre y'icuraburindi zarebe nk'iyo amatara abuze cyangwa mu nzu za kinyarwanda kera hatabagamo amadirishya winjiragamo ugasanga n'icuraburindi ukagenda ukubita umutwe ku nkingi cyangwa ibibindi n'inkono ubikubita imigeri kubera kutahamenya ariko iyo hashize akanya utangira kubona ibicucucucu ugatangira kubona ikintu uko kimeze naho kiri ugatangira kubona icyandaraye ukabona naho wagishyira natwe rero uwo mwitozo wo kwiyinjiramo kwigarukamo ntitukawutinye ushobora kubanza gukubita umutwe ku nkingi ukasitaruka gira ibyo umena ariko iyo hashize akanya ubwoba burashira noneho ugatangira bya bintu byari mu kajagari ugatangira kubishyira ku murongo uko bikwiye niba ari iyo chambre y'umutima wawe ugasanga inkweto zivanze n'ibitabo zivanze n'imyenda byose biri aho bitagomba kuba nta kajagari kuzuye icyo gihe utangira kubona aho wabishyira iyo umaze makanya isuku wakora umurongo wabikora kugira ngo niba hari icyo uzajya gushakamo uzamenye aho kiri ariko ntibizakunda buri gihe uhahunga muri ya chambre y'umutima nama wawe igihe uzaba uhahunga buri gihe ntabwo uzamenya ibirimo ari bizima ushobora kwibeshya ko ufite imyenda cyangwa inkweto ariko wenda byose byarapasaguritse ari ibirere ariko ufata na wa mwanya ukawureba wa mwenda cya gikoresho kirimo bya bindi bivangavanze ukamenya ibizima n'ibitari bizima ukamenya icyo ushyira hariya n'icyo ushyira hariya icyakwangiza ikindi bavandimwe ngo uwo mwitozo wo kwisubiramo wo kwigarukamo noneho ukamenya by'ukuri icyo uri cyo nk'uko mbabwira rero ntabwo ari ukuvuga ngo uzarangiza adiveni wabaye igitangaza wabaye mutagatifu ahubwo uzaba wimenye by'ukuri wowe ubwawe uko umeze uzareka urumuri rw'Imana rumurikire ya chambre yawe bya bindi birimo umenye ibyo ari byo niba ari n'ibidatunganye umenye ko bidatunganye aho gukeka ko hari ibyo ufite bizima n'ibiri bizima kandi nabyo ubone ko ari uko bimeze
uko kwinjiramo ugutuma tumenya icyo turi cyo koko tukamenya ko tutameze nk'abandi tukamenya ko dutandukanye kandi ko nabo batandukanye natwe kugira ngo tutazahora tubahatira kumera nkatwe kuko nabyo bibaho umuntu akumba agomba guhatira abandi kumera nkawe aho kugira ngo amenye ko naho ubwe atizi iyo ari kwinjiramo icyo gihe urimenya umenye imana mu buzima bwawe ukamenya ko uri kinege imbere y'imana kandi imana ikwinjiyemo urabengerana yewe no mubwira bure bwawe no mu ntege nke zawe iyo uretse imana ikakumurikira ikakumurika urabengerana mutagatifu Bernadetta wabonekewe irurde ngo abanyamakuru baramubaje bati kuki ari wowe Bikira Mariya yahisemo kugira ngo wakubonekere arabasubiza ngo nuko atigeze abona undi uri hanyuma yanjye yamisemo kuko ndi inyuma y'abandi ibyo bigaragara ko iyi Imana ikwinjiyemo n'indema zayo urabengerana kurusha abandi urwo rukundo rw'Imana urukundo Imana yadukunze ntabwo ari ubwishyu kubyo twaba twaratanze ahubwo ni impano tugomba kwakira tugomba rero kumwitegura kwitegura kwakira iyo mpano Yohani Batista ni urimo kuvuga ngo ni mugorora mayira ya nyagasani ni mugorore amayira ya nyagasani imanga yose muyuzuze ikanunga kose mugakemure izo ni ingingo eshatu ngira ngo tugarukemo zo kugira ngo natwe twigarukeho twimenye uko kwihindukirira n'ukumenya ibigoramanze mu buzima bwacu n'ukumenya imanga n'utununga dufite mu buzima bwacu ngicyo ngira ngo tuganireho by'umwihariko ati mugororera amayira ya nyagasani kuko hari byinshi kuko bigoramanze mu buzima bwacu byinshi bigoramanze ugasanga turi abantu bahora nipfunwe abantu bahora ari compliqué abantu basa naho bahora na depression icyo Yohani Batista dusaba ni ukuba abantu simple simple kuko ibigoramanze ntabwo biba ari simple abagira ngo umurongo ube umwe umurongo w'ubuzima bwacu tubinyangamugayo twe kugira imbereka mu bo tubana mu mubano wacu n'Imana no mu mubano wacu n'abavandimwe Yohani Batista icyo atubwira ntabwo ari diskuru zihanitse zo hejuru ntabwo atubwiza ibitangaza tuzi ko nta bitangaza Yohani yigeze akora nta mupfu yigeze azura ntawe yigeze agaburira imigati cyangwa ngo avure ibimuga oya ariko arigisha abantu ibyo kubinyangamugayo mu bintu byoroheje ati ni mugorore amayira nyagasani y'ubuzima bwanyu kureka kuba compliqué hari umuntu ubwira ijambo akarifata mirindi yababonye ikintu kibaye agashakisha imbogamizi n'utundi tuntu utamenye utwari two ugasanga buri gihe umuntu ashaka urwiyenzo rw'ubuzima agashaka urwiyenzo ku bandi cyo gihe nuko abatiyizi agashaka urwiyenzo ku bandi hari umuntu compliqué nk'uwo nguwo tubwirwa n'ivanjiri
igihe Yesu Kristo yari arimo gutembera muri Yerusalemu ngo agera kuri cya cyuzi cya Betesida maze ngo asanga umuntu muri buka cya cyuzi ngo yamazi yibirinduraga uwajyagamo mbere ngo yarakiraga asanga rero umuntu ngo amazi imyaka 38 ategereje muri buko byagenze Yesu Kristo yaramusanze amugirira impuhwe atangira kumuganiriza atariko se urashaka gukira yaramaze imyaka 38 ategereje urashaka gukira muri buko yamushubije ntago yamushubije ibyo yaramubajije ngo urabona ngo kandi ngo amaze imyaka 38 ngo yamazi yibirinduye ngo simbona umuntu unterura ngo ashyiremo bariya bose babigiriyemo ntawe unyitayeho ntawe ushaka ko nkira ntabwo ari ibyo bamubajije abantu komplike ni nkabo ingorane zabo bazigereka ku bandi nibariya ntabwo banyitaho bo bigiramo bafite abo bashyiramo bafite ababa bahaye ruswa kugira ngo bababanzemo bakumire abandi atangira gushora itiku aho kugira ngo yumve ikibazo bamubajije no kugira ngo asabe igisubizo cyacyo bavandimwe ingorane zacu ibibazo byacu tubimenye tubyakire tumenye ko tubifite nitwumve ko bishingiye ku bandi bituruka ku bandi nguko kugororoka kugororoka mu mutima kuko iyo bigora manze umenya aho winjiriye ntumenya aho usohokera nko kwinjira mu buvumo cyangwa ari za karitsiye ziba zifite imihanda isa ukinjira none ukagenda ugaruka hahandi watangiriye wabuze aho usohokera wabuze aho usohokera hari abantu nk'abo ngabo mu buzima bwabo ibintu byabo bihora ari bimwe buri gihe ari ukumva ko nta gisubizo gishobora kuboneka Yesu Kristo arakomeza na ko Yohani Batista arakomeza avuga ati imanga zose ni muzuzuze mugira icyo muzuzuzamo ese imanga z'ubuzima bwacu ni izihe imanga z'ubuzima bwacu tumaze kureba uko kugora manga ubwo bugora mange bw'inzira z'imitima yacu dusanze ko ari ukuba simple ukamenya ikintu cy'ingenzi ukamenya icyangombwa kuko kenshi dukunze guhagarara kuri twa tundi duto dutoya tutari ngombwa ariko igikuru icy'ingenzi ukakibagirwa ubu noneho imanga y'ubuzima bwacu ni iyihe ni ibikomere byacu ni icyo tubura mu buzima bwacu ni icyo twabuze mu mateka yacu ibyo bigatuma uhorana ipfunwe bigatuma uhorana complexe ukananirwa kubana n'abandi uko bikwiye umubano wawe nawe ubwawe umubano wawe n'uwo nyagasani yagushyize hafi yaba uwo mwashakanye yawo mukorana yawo muvukana ugasanga umubano wawe nawe buri gihe uhora uhahungabanira ugomba kumenya rero icyangombwa icy'ingenzi niba hari icyo wabuze niba warabuze ibyangombwa mu buzima warabuze ababyeyi warabuze uwo mwashakanye warabuze umurimo warabuze iki cyangwa kiriya
buri wese hari icyo afite mu buzima yumva kimubereye ikibazo koko. Icyo kigomba kuba ishingiro ry'icyo ugomba gukora. Ni ukuvuga ngo ugomba mbere na mbere kukimenya. Nibyo nababwiraga ko ugomba kubanza kwinjiramo maze ukamenya icyo ubuze koko. Hari umuntu nari nzi najyaga mbona agenda ku igare yaracitse akaguru, ndumva namwe mwarajyagamo mubona azamuka hariya za peyaje, agendana n'abantu b'amaguru abiri, agendana n'abantu akabasiga. Ni ukuvuga ngo ubumuga bwe yagize icyo bukoraho, yiha imyitozo yo kugira ngo atazajya ahoraho avuga ngo nta banyitaho ntaki, ukumva wabaye victime. Kuko hari igihe ureba ugasanga hari ibintu wabuze, ugasanga hari imanga koko, hari ibyo utabonye, warangiza ukicara ugatangira kwiciraguraho cyangwa kwiririraho wumva ko ibyo byago byawe ari abandi babiguteye, ari abandi babigizemo uruhare. Aho ngaho niho Yohani Batista ashaka kutubwira by'umwihariko, kudatekereza ko turi ba victime gusa y'iki cyangwa kiriya, ahubwo ushaka icyo ukora uhereye kuri icyo gikomere ufite. Ariko banza ukimenye, banza ucyegere ucyakire, bya bindi nabwiye byo kubanza kwisubiramo. Uwo nababwiye ndumva namwe mwarajyaga mubona muri za kuruse z'amagare, ngira ngo mujye mubona rimwe na rimwe nk'abantu bamugaye badafite ingingo runaka, ariko ukabona babateye ingingo, bari muri kuruse barirukanka barasiga abandi, ugasanga bihaye imyitozo idasanzwe yo kugira ngo bave muri ubwo bumuga, muri ubwo bwigunge batewe n'ibyo bikomere n'ubwo bumuga. Wacika amaguru, wacika intoki, hari icyo ugomba gukora. Ntabwo ugomba kwicara hasi ngo urambye utukane ugaye abatakwitaho. Iyo manga yawe rero ugomba kuyuzurisha uko kwimenya mbere na mbere, maze ukayubakiraho ibigukura muri ubwo bwigungi, ibigukura muri uko guhora wiririraho. Nk'uyu nguyu twumvise kuri kiriya cyuzi cya Betesida, ni bariya ntabwo banyitaho, shaka kujya maze bakaba bantanze. Hari kundi kuntu yabigenza, ye mbaha izo ngero z'abo bantu bagiye bazamuka kandi barahari mu mateka. Icyari igikomere cyabo, icyari ubumuga cyabo, bakagikora mu mwitozo n'imbaraga nyinshi ku buryo bihinduka ahubwo performance. Tureke rero kumva ko turi victime y'izo manga. Yewe na Yohani Batista tumubwira uti Yohani Batista, dore iyi manga irananiye, kirakirananiye, sinshobora kuhuzuza hari ahantu. Wenda zakubwira ati muvandi, shyiraho ikiraro niba imanga ikunaniye, iyo aranje ariko umukiza azabona waca. Ye ingingo ya mbere rero twari tumaze kuvuga yo kugorora amayira nyagasani, ni ukumenya kuba abantu simple mu buzima, ukamenya icy'ingenzi l'essentiel, icyangombwa, ukirinda twa tundi two ku ruhande tumenyereye gutindaho twebwe ubwacu. Ingingo ya kabiri y'imanga tugomba kuzuza ni ukureka kumva ko ibyago byacu ari abandi babiduteye, ngo tujye hariya twumve ko turi victime, twumve ko twahohotewe,
tujye hariya turire tubogoze tuboroge kandi hari imana idusaba gukora imyitozo yo kuva muri bwo bwigunge ariko nuko nabwi ibyo byose nukubanza kwinjiramo tukamenya iyo manga icyo gikomere cyari cyo tukacyakira maze tukagishyiramo imbaraga nyinshi uko kutaba vitime nibutse umuririmbyi kazi wagize ijwi ryiza cyane witwa Nana Muskuri batubwira ko ngo akiri mutoya yari yararwaye mu mihogo atanavuga noneho kubera gushaka kuzamura ijwi rye riza kuba ryiza cyane kubera ko kumva ko atashobora kuvuga ko avuga nabi kuba mukoreye operation mwijwi bituma arizamura riba igitangaza ye nuko tubwira rero ko natwe ubumuga twaba dufite inenge twaba dufite imanga twaba dufite igomba kuba ahubwo opportunité yo kuzamura urwo ruhande imanga zose ni muzuzuze maze nutununga twose mudukemure utununga hangaha twumve ko ari ubwirasi ari ukwiyuzura ari ugusuzugura ukumva ko ntacyo ukeneye ku mana ukumva ko udakeneye ubuvunyi bwayo kakanunga nikakwereke nyagasani Yezu uje nikakwereke urumuri akuzaniye buri gihe ugahora wumva yuko wihagije wiyuzuye ako kanunga rero niko kagomba gukemuka esaho urumva iyi mpuru za ya Yohani Batista yo kugira ngo ukemure ako kanunga aragusaba guca bugufi aragusaba kumenya ikigutandukanya n'abavandimwe bawe nabo muri kumwe n'urugo rwawe igituma mutavuga rumwe n'iki aho si uko umwe azamuka undi akumva agomba kuzamuka kurushaho ubwo burwayi dusabe nyagasani wigize umuntu kugira ngo adufashe natwe kubukemura ubwo bwirasi ubwo bwiyemezi hariho tubusanga muri Bibiliya ku mugabo Naamani ngira ngo mwaramwumvise muramuzi Naamani yari umunyasiriya yari afande ukomeye cyane yari general ukomeye mu ngabo za Siriya yari yaratsinze amahanga yarayoretse ari umuntu ufite ikuzo rikomeye ariko rero afande uwo nguwo yaje kurwara ibibembe akagira umuja w'umugore we wari waraturutse muri Isiraheli kuko abo banyasiriya bari baje muri Isiraheli barahanyaga bahanyaga abantu banyagamo n'uwo muja aza kubwira nyirabuja ati nyamara mabuja ati yawe databuja yazi ko muri Isiraheli hari umuhanuzi wamukiza biriya bibembe naho birumvikana ibibembe ni indwara ikomeye yaravuze ati reka numva iby'uwo mukobwa avuga njye kubireba Naamani aramanuka aramanuka azana abagaragu be bamushagaye yambaye ategereje gukizwa ategereje kuvuzwa araza agera ku muhanuzi Elize tuzi ko umuhanuzi Elize yamubwiye nta nubwo yasohotse yamutumyeho umugaragu we nawe genda umubwire ajye muri Yorodani yibiremo inshuro zirindwi arakira hanyuma umugaragara aza abibwira Naamani
generali w'abanyasiriya undararakara cyane undarikubita koko naje hano nta nubwo amfuye agasoni ngwaze nibura nsuhuze nta nubwo yanasohotse uwo muhanuzi none ngo ningende noje antumyeho umugaragu none ngo ningende nogera muri Yorodani iriya kiriya kiziba inzuzi ziwacu akazivuga ntizifite amazi meza ntiziruta kiriya kinamba cyo muri Isirayeli ngo arikubita aragenda abateye umugongo umukiro wari wamuzinduye abarabyanze ariko rero ngo umugaragu burya iby'Imana kuko ngo yabihisha abahanga n'abanyabwenge ibihishuriwe bintamenyekana ngo umugaragu warongera araza aramwegera ati databuja twakoze urugendo rurerure uyu muntu iyo aza kugusaba ikintu gikomeye ntiwari kugikora none dore agusabye icyoroshye yari umuntu ukomeye yari azi gukora ibintu bikomeye azi kuyobora ingabo yari azi kurasa yari azi kwizibukira yari azi byinshi yewe yaranatunze ari igihangange ndumva yiyuzuye umugaragu aramwibutsa guca bugufi ese niwari kubikora iyo gusaba ibintu bivunanye ese nibyo washakaga ko gusaba ibivunanye nyagasana dusaba ibyoroshye nuko Naamani ngo aramwumvira acya bugufi yarabaje acya bugufi yumvira umugaragu we tereka ngende mpinyuze nuko aramanuka ajya kuri Yorodani Naamani amanuka ku isovare ye ku ifarasi ye murumva ko atangiye guca bugufi amanutse ku ifarashi ye ageze hasi atangiye gukuramo ibyitwaga icyubahiro cye ingofero itatse y'umujenerali arabanza yikuramo guca bugufi inyenyeri amapetiye ibirokoroko bye akuramo abishyira hasi by'amakote y'ibyuma abarinda amacumu akuramo ashyira hasi bya bindi yumvaga ko bimurinze bya bindi yumvaga ko bimuha icyubahiro bya bindi yumvaga ko bituma abarwagitinywa aragenda bikuramo kamwe kamwe byose abishyira hasi nguko gukemura akanunga ke asigara ari umuntu nk'abandi bya bindi byasaga n'ibihomano bimuhomyeho kandi koko nibyo amapete n'inyenyeri n'ibirokoroko n'ingofero nziza n'ibi akuramo tangira gukuramo imyenda y'imbere asigara ari umuntu w'umubembe koko mu mukumubiri we ku buryo bugaragara atangira kumenya uwo ari we koko kuko ibyo byose n'ubundi byamuhumaga amaso akumva ari igihangange akumva ko ijambo ry'umuhanuzi ntacyo rivuze ariko rero noneho atangiye kubyumva nuko uko yagakuyemo byose aremera none arongera aramanuka yamanutse ku ifarasi agera arongera aramanuka noneho mu mazi n'uguca bugufi aremera ajya mu mazi hanyuma ngo yavuyemo yakize koko ngo umubiri we wabaye nk'umubiri w'umwana muto kuko yemeye gukuramo bya bindi byose byatumaga ayo mazi atamugeraho uwo mukiro utamugeraho n'uguca bugufi rero bavandimwe
Namani byaramutangaje arangije aravuga ati nange ngiye kwamamaza umukiro uturuka ku mana ya Isiraheli uguca bugufi kureka ibyo twumvaga ko ari sekurite yacu ari byo dushingiyeho ubuzima twibanzeho ibyo ngibyo nibyo butuma umukiro w'Imana utugeraho natwe tuzirikana utwo tununga twose hari ya kanunga jo kuba wa mu rimo wawe umva ugomba kwihambira ukawibandaho ukibagirwa uguhaye ukibagirwa nuza ukubaza ntago ishobuja n'Imana ukumva ugomba kwita kubindi usibye kwita kuri roho yawe no guca bugufi rero guca bugufi no kwakira ugushaka kw'Imana ukemera gukuramo byose kemera gukuramo byose nka namana uyu nguyu mu mutekereje uko yarameze imbere y'ingabo zamwubahaga byose yabikuyemo kwemera gukuramo byose cyangwa se kureka abandi bakadukuramo uwo mwambaro kuko nabo hari igihe bashobora kugucisha bugufi nabyo birashoboka nabyo byakira ukemera bakagushyira hasi nkuko Yesu Kristo bamushyize hasi bakamushyira ku musaraba kugira ngo mukiro n'urwo rumuri rumuturukaho bigaragare kumenya guca bugufi ukemera kwakira ko Imana hari ibyo yaguha bitari ibyo ukeka ko wihaye kandi uzirikana ko Imana iguha ari nayo igusaba naye ngiye kuba ngo ni nayo ikwambura nayo yitirurira uko guca bugufi ni ukwakira ubuntu bw'Imana tuzirikane Aburahamu uko Imana yari yamusezeranije umwana uzamuzungura hanyuma muzabukuru ze iza kumuha Izaki agatungo kabe gatoya Imana yamubwira iti wa mwana munsubize genda umuntu ureho igitambo murabitekereza ukuntu yari yaramutegereje ariko igihe kirageze aho kugira ngo amwishimire Imana yamubwira iti mumpe yaza kubundi yari kuvuga ati ntabwo umubona ndashaka aho ncikira kure ntuzambona ndacikisha umwana wanjye ariko Aburahamu nyuma yo kwibaza byinshi nyuma yo gucika intege yaravuze ati nyagasani uyu mwana ni uwawe nibyo koko ngiye kumugutura uko ni uguca bugufi mu gushaka kw'Imana ariko tuzi kw'Imana yagira ngo irebe ko koko ariyo ashyize imbere ni kimwe na Yobu turabizi ukuntu Imana yari yamukungahaje yaramuhaye byinshi abantu n'ibintu maze biza kumushiraho kubera ishyari rya Sekibi Yobu yabanje kwibaza byinshi nawe arashidikanya ndetse ashaka no gutonganya Imana ariko Imana nayo iza kumubaza ibibazo kugeza igihe Yobu yumviye agaciro k'ibintu Imana yamuhaye bigeze aho azamura amaboko ati nyagasani nibyo koko wari warabimpaye niwe byakomokagaho byose none warabyishubije izina ryawe nirisingizwe bavandimwe nguko ukwakira ugushaka kw'Imana nguko uguca bugufi twese dusabwa turasabwa guhinduka nkuko Yohani Batista bitubwiye ndongera mbisubiremo mbihuza guhinduka kwihindukirira tukamenya abo turi bo koko
tukamenya icyo turi cyo koko tukareka kwishushanya tukareka kwiyorobeka kuko urwo ni urugero Yohani Batista nawe yaduhaye kuko benshi ejo nibyo twari turimo kwigishwaho benshi bamukekaga nk'igihangange bamukekaga nk'umucunguzi nyirizina bakamukeka nk'umuhanuzi Eliya wagombaga kuza wari warahanuwe bakamukeka nk'umuhanuzi udasanzwe wari warahanuwe na Musa ariko tuzi ko Yohani Batista yavuze ati ubutumwa bwanjye ndabuzi icyo ndicyo ndakizi sindabo bose njyewe ndijwi ryuvugira mu butayu aranguruye ngo nimutegure amayira y'umukiza ibyo bindi munyitira ntabwo ari ibyanjye sindi byo ahangaha nyine arongera kuduha urugero rwo kugira ngo natwe tureke kugira ibyo twiyitirira ibyo twishushanyamo ngo tubone uko dutuburira abandi cyangwa tubeshya abandi muri iki gihe abantu barabimenyereye kwishushanya nuko ubutakira icyo uri cyo koko kutakira icyo uri cyo koko umuntu akaba ari igikara akumva agomba kuba inzobe akaba ari mugufi akaba yumva agomba kuba muremure akumva ko ari ibintu yabuze yarangiza akajya hari akumva ko ari we muntu munyabyago ubaho uhoraho kandi mu by'ukuri icyo Imana yaguhaye aricyo izagutagatifurizamo uko nguko umeze ibyakubayeho niho Imana izagukungahariza niba umaze kubyakira niba umaze kumva ko byose bituruka ku Mana bavandimwe rero Yohani Batista nari mvuze ko aduha urwo rugero rwo kumenya identite yacu kuko nawe iye yarayizi neza ntabwo ndi ibyo ngibyo byose dore ahubwo waraje aje ankurikiye nta nubwo nkwiye gupfundura udushumi tw'inkweto ze bateze kucyubatiza ibyo ukora ni ibiki ato yanjye ndabatirisha amazi gusa ariko we azababatiriza umuriro mutagatifu ati nimwisubireho mwakire batisimu yo kwisubiraho bavandimwe rero tumenye natwe kwiyunga natwe ubwacu tumenye identite yacu tumenye imanga zacu tumenye utununga twacu maze twakire uko guca bugufi kuko niko kuzatuma Yesu Kristo yinjira mu buzima bwacu kuko nawe niyo nzira yanyuze inzira yo kumanuka inzira yo guca bugufi inzira yo kwiyoroshya inzira yo kubambwa inzira yo kumanuka mumva maze akazuka kugira ngo natwe tugire ubuzima twakire iyo nzira twakire urwo rugendo nyagasani Yesu nabane namwe.